kwizina ry'Imana Data n'Umwana na Roho Mutagatifu Amen. Bana b'Imana nimugira amahoro, turyoherwe n'Imana buri munsi, turyohereza abandi buri munsi. Umurongo wacu wawe tubibutwa buri munsi, rero muryoherwe mwese kuri buri munsi. Tugendeye ku masomo atagatifu tugiye kuzirikana kuri uyu wa kabiri w'icyumweru cya cumi gisanzwe, tariki 8 Kamena 2021. Isomo rya mbere ni iryo mu ibaruwa ya kabiri Pawulo umutagatifu yandikiye Abanyakorinti, umutwe wa mbere, umurongo 18 kugeza ku 22. Bavandimwe, Imana irandeba. Ibyo nababwiye sinari ngambiriye guhita mbihindagura. Koko rero, umwana w'Imana Kristo Yesu twamamaje iwanyu, njyewe Silivani na Timote, si uko ateye. Ntiyabaye icyarimwe yego na oya, yabaye yego gusa. Ku buryo amasezerano yose y'Imana yabaye muri we yego, natwe tugakurizaho gukuza Imana tuvuga tuti amen. Ni ubwayo idukomeza muri Kristo, ikadutorera kuba abayo, idushyiramo ikimenyetso cyayo, ikaduha no gutunga roho wayo mu mitima yacu, kugira ngo aturere ingwate y'ibyiza yatugeneye. Iryo ni ijambo ry'Imana. Zaburi ni 119. Uhoraho, umurikisha uruhanga rwawe ku mugaragu wawe. Amategeko yawe ni agatangaza, nicyo gituma umutima wanjye uyakomeyeho. Guhishira amagambo yawe ni urumuri, abiyoroshya akabaho ubwenge. Mbumbuye umunwa wanjye ngo miragure, kuko mfite inyota y'amatangazo yawe. Hindukira undebe maze ungirire ibambe, nk'uko wabiteganyirije abagukunda. Intambwe zanjye uzikomereshe amategeko yawe, ntureke ubukozi bw'ibibi bunyigarurira. Umurikishe uruhanga rwawe ku mugaragu wawe, kandi unyigishe amategeko yawe. Uhoraho, umurikishe uruhanga rwawe ku mugaragu wawe. Nyagasani Yesu, nabane namwe. Amagambo mu ivanjili ntagatifu Yesu Kristu, uko yanditswe na Matayo, umutwe wa 5, umurongo wa 13 kugeza ku 16. Muri icyo gihe, abigishwa bari bateraniye iruhande rwa Yesu ku musozi, arababwira ati, muri umunyu w'isi, ariko si umunyu wakayutse bawusubishamo iki buryohe? Nta kandi kamaro kawo kereka kujugunywa hanze ugakandagirwa n'abantu. Muri urumuri rw'isi, ikigo cyubatse mu mpinga y'umusozi ntikihishira, kandi nta ucana itara ngo ryubikeho ikibo, ahubwo rishyira ku gitereko cyaryo, aho rimurikira abari mu nzu bose. Urumuri rwanyu niruboneshereze rutyo abantu, kugira ngo barebe ibyiza mukora, bakurizeho gusingiza So uri mu ijuru. Iyo ni ivanjili ntagatifu. Bana b'Imana, Kristo urumuri rw'amahanga, namurikira imitima yacu ibone, tubone, tuboneshereze abandi, tubone Yesu tumwereke abandi buri munsi. Ejo hashize ku wa mbere, twazirikanye ku hirwe nyakuri. Kubana n'Imana niyo mahirwe nyakuri. Uyu munsi noneho ku wa kabiri, tujye kuzirikana ku buryohe saveur mu magambo abiri, umunyu n'urumuri. Mu kinyabupfura no ku muntu wese warezwe neza, hari amagambo atavugirwa ku meza aho abantu bari kurira, nko kujora ibiryo, zavugwa ngo birabishye, ibiryo ntibiryoshye, biteswa nabi, ngo uyu nguyu ntazi guteka, cyangwa ugasanga uri kubanza kwihumuriza mu gisorori ujora ibiryo. Icyo ni ikinyabupfura gike. Aho waba warerezwe nabi, ahubwo umwana ufite ikinyabupfura arangwa n'amagambo agira ati, mugubwe neza, murakaza neza, muryoherwe, bon appétit, à votre soif. Ndakubwiza ukuri muvandimwe, iyo umuntu akubwiye ngo muryoherwe, hari akanyamuneza kakuzamukamo ukaryoherwa. Ngubwo uburyohe mugenzi ashobora kugutera ku meza. Abanyarwanda bati, ufite ingwi arya ibihiye, n'ufite umunyu arya ibiryoshye. Uburyohe. Mu giturage kimwe hirya kure cyane, umukobwa aherutse kubenga umusore, kandi bari bakundanye imyaka itari munsi ya 10, barimo bitegura gushinga urugo ngo babane. Uwo mukobwa rero amubaje impamvu abenze uwo musore, umukobwa arasubiza ati, nasanze uyu musore ari indyarya burya, ni kirumira habiri, andiho none, ariko ejo kazajya ku wundi, none ambwira ko nkunda, ejo akongera agahindukira akambwira ko tutazabana. Mbese ntiwamenya icyo yemeye, ntiwamenya n'icyo hakanye, nabuze uko namufata. None rero njye sinashakana n'umuntu umeze gutyo. Bakristo bavandimwe, kimwe mu bintu bibishya mu buzima ni ukutamenya pozisiyo y'umuntu, aho ahagaze, umwanzuro we, icyemezo cye, ntube yamenya icyerekezo cye. Ibyo birabishya cyane, bikanababaza yewe.
Uyu munsi mu isomo rya mbere Pawulo araturangira urugero twakurikiza tukamenya guhakana ikibi tukemera icyiza. Ni wa mutima nama iki gikore iki kihoreje. Bityo tukirinda guhindagurika ahubwo tukigana Kristo. Ubwo Pawulo yagize ati Kristo ntiyabaye icyarimwe yego na oya, yabaye yego gusa. Ku buryo amasezerano y'Imana muri we yabaye yego, natwe tugakurizaho gukuza Imana tuvuga tuti amen. Ni koko bavandimwe, amen ni ishingiro ry'isengesho ry'umukristo. Ndabyemeye, ainsi soit-il. Uko umukristo kuri we nta sengesho ritagira amen, ni nako mu buzima busanzwe kagombye guhora twemerera Imana ko tuyikomeyeho, ko tuyiyoboka. Rero ko twemera Imana buri munsi, ko tuyikunda, bityo tukanabyemera abo tubana, tukirinda kubaryarya cyangwa kubabera abakirumira habiri. Nta mukristo wo kubakirumira habiri. Indyajya nk'abakirumira habiri barabishya kuko bagenda bahindagurika buri munsi. Buryo uhindagurika ntabwo uri seriye, birego ko wakomera ku isezerano nyine. Iyo uhindagurika urahindanya ukabishya. Amasomo y'uyu munsi rero yo ni ukuryoherwa no kuryohereza abandi. Ngubu bwa buryohe Yesu yadusabye kugira mu ivanjiri y'uyu munsi, tukamwigana avec la franchise, ukuri, ubunyangamugayo. Uko kwitangira abandi rero kugira ngo baryoherwe ni nabyo Yesu yibukije abigishwa be mu bigereranyo bibiri, umunyu n'urumuri rw'isi. Ubwo Yesu yagize ati muri umunyu w'isi, muri urumuri rw'isi. Amen. Turabyemeye Yesu. Ahasigaye dukomeze. Ibaze nawe muvandimwe ubunini bw'isi, ya migabane yose y'isi, wibaze n'umunyu cyangwa urumuri uko ari bito. Wibaze uburyo byaryoshya iyo si ingana ityo cyangwa ngo biyimurikire. Bakristo bavandimwe, isi ishushanya icyaha. Wa munyakuri agomba kujya kumurika mpaka aranduye cya cyaha, ukagera ku wundi akaba mwiza. Ahari urwango ugahashyira urukundo, ahari umwijima ugahashyira urumuri, ahari habi ugahindura heza. Ngiyo devoir y'umukristo buri munsi. Nguyu wa munyu nubwo waba muke ukaryoshya ibiryo, abantu bakaryoherwa. Umunyu uryoshya ibiryo, naho urumuri rugakura abantu mu mwijima bakabona, ukabavana mu kibi rukabaganisha heza bakishima. Umunyu ufite umuntu akamaro gakomeye mu buzima bwe. Ufasha igogorwa ry'ibiryo, digestion et absorption des aliments. Ufatira amazi mu mubiri, urasukura, purification. Ugatuma umuntu ashobora gushaka amazi yo kunywa, mbese nyine ugatera icyaka. Ni nayo mpamvu mu makabari amwe n'amwe nubwo afunzwe muri iki gihe cya corona urebeye inyuma, ayo makabari rero mu rwego rwo gukurura abakiriya benshi bategura ubunyobwa uri mu munyu bakaba butangira ubuntu. Nawe wakwinjira wabona bwa bunyobwa bw'ubuntu ukabuhembuka. None cyaka kisukiranya ni uko inzoga zikanyobwa kakava ya hoteli cyangwa za bara bakunguka. Mu buzima busanzwe habaho n'imvugo igira iti tubwire tube turya umunyu niba ubukwe bwegereje. Mbese kurya umunyu ni ugutara icyaka, kwitegura ibyishimo byegereje. Umunyu ufite akandi kamaro, utuma inyama z'umubiri zaguka, ukarinda gufatwa n'imbwa za mbwa z'umubiri. Umunyu nanone ufasha kubika neza ibintu ntibyangirike, conservation. Umunyu uranabyibushya. Iyo muganga ashaka kunanuka akuvana ku munyu. Ngaho nawe umubyeyi tekereza kurya imboga zitagira umunyu, inyama zitarimo umunyu. Ubwo bubihe butewe no kubura apeti, ukaba warya ibiryo by'inena birakubihira ugahita unanuka. Utarya umunyu arabihirwa. Ariko nanone ntabwo ari ukunda mu biryo ngo nuko twumvise akamaro kawo. Ni umunyu muke uryoshya. Ni nka wa muti udakorera ubwinshi. Bakristo bavandimwe, igipimo cy'uburyohe kirahenda cyane. Waba uhanagura uburyohe watanga iki? Waba ugurana iki? Mutekereze kuri ibimenyetso by'umunyu n'urumuri. Kugira ngo bigire akamaro bibanza gushira, gushya, gushonga. Byo bigashira, ibyiza byabyo bigasigara bivuga. Ni nabyo mutagatifu Karoli Boromo yavugaga ati kugira ngo buji itangire urumuri ibanza gushya, igashonga, igashira, igashirira. Mukristo muvandimwe rero, intore ishira ishinjagira. Ntugashishe abandi bashira. Uko buji n'umunyu bishonga bigashashagirana, ni nako umukristo wese ashira abandi bagashisha, akigana Yesu akitanga kugira ngo abandi babeho. Kandi uw'Imana asize amavuta baramurigata. Hirya kure muri Afurika, umupadiri umwe yigeze guhimbaza yubile imyaka 25 yari amaze ari umupadiri. Noneho abantu benshi bari baje mu birori mu kumufasha guhimbaza iyo yubile bagira amatsiko kumubaza impamvu iyo myaka yose yayimaze bamubona aryohewe ameze neza kandi atarahwemye guhura n'imijugujugu mu buzima bwe. Dore ko umupadiri imyaka 7 ya mbere ari umupadiri yayimaze ashinzwe umutungo, nuko baza kumurega ko anyereje umutungo bari baramushinze. Imyaka yakurikiyeho rero bashatse kumukosora
nuko bamuhereza muri paruwasi yari yubatse ku gasi hahandi kurya bisaba kubanza gusabiriza ugatega amaboko. Nyamara igitangaje kuri umupadiri yaragiye arumvira aragenda akora ubutumwa, inzara ntiyigeze imwica na rimwe, ahubwo yahise yuzura n'abakristu. Bamwe batangiye no kugabira paruwasi inka, abandi bayatisha imirima. Murumva ko hari igeze ahabi iyo paruwasi igeze mu guhinga imirima y'abandi mu kwatishwa. Nuko iyo paruwasi abagira neza bayitaho, ahasigaye umupadiri nawe akora ubutumwa neza ashishikaye, abakristu baramukunda kubera ko babonaga yitangira ubutumwa bwa paruwasi. Iyo paruwasi irazanzamuka irazamuka, nuko abandi babibonye bati dorere aha ntimureba rero wa mutungo yari yarasahuye atangiye kuwukoresha. Nuko muri ako kanya n'igitaraganya iyo nkuru ikimara gusakara bahita bamwimurira mu yindi paruwasi yahindi ikeneye cyane ku mwisho, noneho handi hatagera umuriro n'amazi. Cyakora umupadiri arumvira ajyayo, nubwo byari bimugoye bwose. Hashize igihe ari muri iyi paruwasi amaze kumenyana n'ibibazo byayo, atereta ubuyobozi bw'ako karere kuvana abaturage baho mu icuraburindi. Nuko muri uyu mwaka muri ako gace hagera umuriro n'amazi, noneho uko abakristu bamukundaga birushaho kwiyongera, anako abaturage bamaze kwibona ko padiri abavuganiye bakava mu icuraburindi bakurizaho gukunda kiliziya no kuyifasha ndetse no kugarukira Imana. Dore ko abenshi muri ako gace nyine bari baraguye baratanye. Nuko abandi babibonye bati dorere wa mupadiri atangiye kwivanga mu bya politike. Iyo nkuru irasakara, noneho muri iyo minsi bibaza aho bamushyira, dore ko paruwasi zose zari zigoye muri ako gace zari zimaze gushira, zose zarageze zitera imbere. Nuko n'igitaganya buze uko bamugenza, noneho bamuha kujya kwiga hanze udusomo tw'ubukerarugendo two mu Kibeho iyo hirya kure, kwari nko kumwikiza. Wa mupadiri biranamubabaza cyane, atangira yibaza ati byibuze ntibampaye no kwihugura muri Bibiliya, muri teolojiya, ku buzima bwa roho ngo nkomeze nihugure mu by'Imana ntere imbere mu by'Imana. Ariko yongera arigarura aribwira ati reka ngende. Nuko muri uko kumvira aragenda, agezeyo muri ayo masomo ya turizime amashuri yo mu Kibeho nyine amenyana n'abaterankunga benshi yuzurana nabo, ahubwo noneho by'akarusho agahindukira agafasha diyoseze ye, igihugu cye, agafasha cyane cyane y'amaparuwasi yari yarabayemo. Izo nkunga zigira akamaro abaturage bose bari bari muri icyo gice n'abakristu muri rusange. Yewe kugeza ubu aracyariyo hirya, babuze aho bamuhera ngo agaruke mu gihugu cye. Ariyo mu mahanga niho yakoreye yubire imyaka 25. Nuko muri icyo kibazo cy'amatsiko bari bamubajije arasubiza ati ngewe imyaka 25 yose nyimaze nkorera mu ibanga, ibanga dufitanye na Yesu. Muri ibyo bigeragezo n'ibinyoma shinjwa nabashije kubona mu kuboko kw'Imana. Iyo ntakiza kuba afite Yesu mba naravuyemo kera. Natunzwe cyane no gushengerera Yesu mu karisiya. Muri ibyo bibazo byose nabiganirizaga Yesu cyane cyane ku mugoroba. Yesu akambwira ati humura komera. Nabyuka mu gitondo nabwo nkaganiriza Bikira Mariya mu ishapure ya buri munsi, nawe akampumuriza akansaba kumvira no kutazigera nivumbura na rimwe. Nuko ubutumwa bwose nkabukora nubwo nabonaga bugoye bwose bundenze. Ariko ikindi cya gatatu cyankomeje ni ubuzima bwa Mutagatifu Yohani Mariya Vianney, aho nari narasomye umwepisikopi yamuhaye ubutumwa ahantu hagoye muri paruwasi ya Arise. Amuha ubutumwa agira ati muri paruwasi mutumyemo nta rukundo rw'Imana ruhari, ni wowe uzaruhashyira. Amen. Rero aya magambo Mutagatifu Yohani Mariya Vianney nayagize ayanjye, nkajya numva afite ikiraka tashi cyo gushyira urukundo aho ngeze hose, aho nsanze ubu bihe ngahashyira uburyohe. Uko najyaga mu butumwa nabonaga banyoherejemo rimwe na rimwe nkabufata nk'igihano, nakwibuka aya magambo yabwiwe Kire d'Arise ngahita nikomanga ku gituza ngo roho mbimvemo yo kwivumbura ko ngomba kwakira ubutumwa, yewe cyaba ari n'igihano nkagikuramo impanuro. Ibyo bintu bitatu byaramfashije: adorasiyo, gushengerera na misa, icya kabiri ishapure, no kurebera ku buzima bwa Mutagatifu Yohani Mariya Vianney Kire d'Arise. Kugeza ubu rero maze imyaka 25 yose ndi umupadiri, kandi numva ngikomeza gushaka kuba umupadiri. Ndacyabishaka haba mu bihe by'amagorwa, ibyishimo. Nizeye ko ntacyo nzaba mfite Yesu kuko ntacyo nigeze muburana. Soko nirukira nkagarura icyanga, uburyohe nkaryoha nkaryohereza n'abandi, bigatuma naho ngeze byifuza guhankura ariko ntibe bigikunze. Amen. Abari baje muri ibyo birori byo umupadiri wakoze yubire bataha bishimye baryohewe. Nuko rero nawe umukristu uri itara, uri urumuri, uri umunyu, uri uburyohe. Nawe rero habuze uburyohe, genda ubuhashyire. Niba iwawe nta buryohe buhari ku kazi, aho ukora, aho uba, mu mutima wawe, genda ubuhashyire. Niba nta rukundo ruhari, genda uruhashyire.
nibyo paruwasi nta rukundo rw'Imana rurimo genda uruhashire birababaje hari abantu bishusanga bari kwijujuta no kwivovota cyane cyane abihaye Imana igihe babahaye ubutumwa nomination bamwe bakijujuta bati ngo bangenzeho we ngo banyibesheho we ngo barambihirije we ngo barampanye we ngo baranyanga we ngo kuki batabona ko nshoboye kuki batabona ko ari njye gushora biriye bahaye uriya nuko muvandimwe ubuzima bwawe bwose ukabumara wivumbura amogreyan yashinga kwivumbura mogreye ukamara ubuzima bwawe bwose uri umurakare ariko ukibagirwa ko niba aho ngaho koko bakohereje hanabuze urukundo ni wowe ugomba kuruhashyira uri uburyohe uri umunyu uri urumuri rw'isi babyeyi kubona uwihaye Imana w'umurakare w'umumeki iyo foto babyeyi irabishye cyane ntukifuze kuyireba uwo ngo arabiha akabihiriza abandi akamera nk'umusemburo mubi umurakare padiri wihaye Imana ishimira ubutumwa ubwakire nk'aho ari Yesu buguhaye ubundi aho ugiye uryoherwe uhashyira uburyohe haba hari inzara ibyago ubukene hashyira uburyohe rero muvandimwe ntukabe kibihira nta mukristo uraburira abandi nta mukristo wo kuba kidobya kibihira kirumira habiri ngo usange gurupu bamo niho habamo amatiku gusubiranamo imvururu byacitse amagurupu ahora n'induru kandi ariwo uzizana umwiryane bombori bombori bitewe nande nawe nanjye byabibabaje mukristo rero ntukamere nka cya kinyogote wegera kigahita kirekura imyambi yacyo ubwo cyegere agahita ahunga kuki abandi bahunga ariwo bahunze hari abantu bamwe bahandahanda abandi wabageraho bakarekura amahwa imyambi ubwo nyine ugakizwa n'amaguru ugahunga kimwe bimenyetso byinshi bizakubwira umubyeyi mwiza mu rugo rwe ni ubuhamya bw'abana ukubona abana baza bamukiniraho none se aramutsahandahanda wagize ngo hari umwana wamwegera baramutinya ese mu Kristo wowe uraryohewe cyangwa urabihiwe ibaze nanjye nibaze buryo umuntu atangiye icyo afite nawe utangiye icyo adafite niba ubishye uzatanga ubihe nyine niba uryohewe uzatanga uburyohe uryohereza abandi kubihirwa biragatsindwa n'Imana babyeyi ntukabyifuze ntukabyifuriza abandi ariko kuryoha byo ni ibyawe uzabiharanire umuhanga ati buryo uburyohe buba mu muntu imbere n'ububihe buba mu muntu imbere dano sije hari ubwo rero ushobora kwibeshya ukajya wirirwa uharabika abandi ngo barakubihirije ngo bakugendaho barakwanga ngo baraguhemukira nyamara ntumenye ko nuko kwivumbura kwawe wijujuta wivovota mogreye nabwo uburi kwibihiriza nta nubwo ushobora gutuza mu byereke Yesu bibwire Yesu kubera icyo utagenda nguririre Yesu abari gutakira niba koko bakubihiriza da Yesu uhera uyu munsi nanjye nisuze mutagatifu Yohani Maria Vianney Cure d'Ars ngiye gukora cyane aho nzasanga ubihe mbashyira uburyohe aho nzasanga urukundo ruke ku Mana bashyira urukundo rwawe Yesu mwiza haba mu makuba haba mu mahoro umuti w'uburyohe gatatu ku munsi uburyohe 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 buri munsi hamwe na Yesu Imana ibahe imigisha n'amahoro Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu Amen Padri Masumbuko la Disilasi wa Diyoseze ya Cyangugu Akira amahoro ya Kristo.